Okay wa mamayi, twagarutse nanone, sibyo? Yego. Harya wambwiye ko ufite abasheri bangahe? 11. Bose abo ngabo? Ii. Bose murakundana? Ese turakundana. Abo beshya ni bangahe? Beshyamo umunani. Aha, umunani. Ubwo urumva batatu. Oya, beshyamo umwe. Oya, si wambwiye abantu umunani ko ari Oya, nta bubeshye? n'umwe, bose ndabakunda. Bose urabakunda? Ii. Uwa mbere yitwa nde? Nka mbere kereka mbajije mama. Ah, okay wa mamayi, wumva ibyawe byose wowe mbwira. Okay, uwa mbere yitwa nde? Wa mbere. Wa mbere twahuriye ntabwo yambwiye ko yitwa. Umwe mwahuriye muri bisi yakubwiye ko yitwa nde? Cyusa. Cyusa. Cyusa ni umuhungu n'umukobwa? Ni umukobwa. Ushobora kuba uri umutinganyi, ukundana n'abahungu. Oya, yitwa Cyusa. Cyusa? Ii. Ubwo ntabwo ari uwo mu Rwanda, eh? Oya. No muri Uganda? No muri Ntuza, muri Kongo. Muri Kongo? Yego. Abona ari umunyangoro. Yego. Aha, uwa kabiri wa wundi mwiganaga we? Yitwa Kofi. Kofi? Yego. Ubwo birashoboka ra? Ii. Si uri kumbeshya? Oya. Okay wa mama, mbwiza ukuri. Ngize ukuri. Ntabwo urankubita? Oya, ntabwo ndi bugukubite. Mvugisha ukuri. Ni ukuri. Ntabwo ndi bugukubite, mbwira. Ntabwo urankubita? Uwo twiganaga. Ye, yitwa Ndera, yitwa Jeannette. Jeannette? Ii. Ubuze aho aba? Yego. Uramwibuka? Yego. Mwiganaga mu wa mbere primaire, urumva? Yego. None yarangije kwiga na kaminuza arayirangije. Ii. Ese uramuherutse? Ii, ndamuherutse. Ese wamenye ko yashatse? Yarashatse? Eh, Iwi. afite n'abana batatu b'impanga. Iwi, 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 iwi. Yarashatse? Mbega okay wa mamayi. Ey. Urumva nta nubwo wibuka Jeannette yashatse kera afite abana b'impanga. Ii. Ahubwo Yarabimbwiye. we yaranakwibagiwe, ntabwo akwibuka ngo ntabwo mwiganye. Ntabwo yanyibagiwe kubera ko naragiye turahura, tumaze guhura arambwira arankunda. Aragukunda? Eh, Afite afite umugabo, urumva? Kandi afite ni umugabo. umusirikare. Umugabo we ni umusirikare. Ugazandasa. Ehe, azakwica ahubwo. Oya. Okay wa mamayi rero Karame. nkugira inama, urumva? Jeannette niwongera kumubona, tuzanamubwire ko muzanye, kuko nubimubwira uzatuma umugabo we akurasa. Kandi umugabo nawe yagira amahane. Yego. Eh. Ni akazi kawe.